Nta mbona n'amagambo. Tuguhaye ikaze kuri mikoro za Iracyakora Official TV. Ngewe uri kukwibwira, amazina yanjye ni Izabayo Christian. Ndagira ngo tubanze dusenge Imana mbere y'uko dutangira. Imana, turagushimiye, umukozi w'umuhanga, uri Imana nziza, ushobora byose, urera kandi urakiranuka. Uyu mwanya Kristo, dushimye ko tukiri bazima, si uko hari ikiguzi twatanze. Hari benshi babuze ubuzima, abandi bari mu bitaro, ariko twebwe turanyeganyeza amaboko bikemera. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro ku bwabo bose ndetse no ku bwacu. Kristo rero, nyemerera uyu mwanya tugiye gukora iki kiganiro, ntabwo ari twebwe, ahubwo izina ryawe ryubahirwe muri twebwe, kandi udushoboze kugira ngo ibiganiro byacu uwo bijya bigeraho bijye bimuhindura, kugira ngo ubutumwa bwawe dutanga bugaragare ko bufite umusaruro mu bo tububwira. Urakoze, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nari nkubwiye ngo amazina yanjye ni Izabaye Christian cyangwa se Mesha w'i Rwanda. Aha ni kuri Iracyakora Official TV. Twagira ngo nawe tukwakire, wibwire abantu bagukurikiye, ubabwire n'icyo watuzaniye. Karibu kugira ngo nawe utwibwire. Murakoze, amazina yanjye nitwa Batamuriza Flavia. Batamuriza Flavia, ongera ijwi tukumve. Amazina yanjye nitwa Batamuriza Flavia. Batamuriza Flavia, twishimiye kubana nawe hano kuri Iracyakora Official TV. Twagiraga ngo mbere y'uko dutangira, twumvishe ko ufite impano yo kuririmba. Yego, kwanza mbere y'uko utunyurizaho indirimbo cyangwa se uturirimbira, kuririmba ubifata nk'iki wowe? Kuririmba mbifata nyine, kuririmba nyine mbifata nk'impano, cyangwa se nyine bituma nyine hari icyo wumva uruhutse muri wowe iyo uririmba. Iyo uririmba wumva uruhutse muri wowe. Ni ukuvuga ngo ngiye kujya ndirimba numve nduhutse. Noneho ugiye noneho kuturirimbira, urumva wumva uruhutse nanjye numve nduhutse. Ugiye kuturirimbira akaririmbo kamwe kugira ngo wumve uruhutse nanjye numve nduhutse. Nta kibazo. Ngiye kuririmba indirimbo, ni agakorasi gatoya. Ni indirimbo ariko ndayicamo agakorasi. Iyo mikorofone uyizamure. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu, uzikomereza ku rutare. Nta mbona n'amagambo byasobanura ishimwe ryanjye, nzanye umutima umenetse, igisobanuro cy'amashimwe. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye, wazigamye intambwe zacu, igisobanuro cy'amashimwe. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Flavia rero, twagiraga ngo tukwibikire abakunzi ba Iracyakora Official TV, namwe mukande subscribe kugira ngo ubutaha tuzaganire na Flavia. Imana ibahe umugisha.